twanatwanye n'abarazuruku. Umuhanzi Rugamba Cyprien ni umwe mu bahanzi bo mu Rwanda batazigera bibagirana na gato kubera inganzo ye yabaga ifite ubutumwa bwiza ku Banyarwanda urimo gukunda Imana ndetse no gukunda abantu. Arugire intego mwese aho mujya hose babe umutako mwiza wa ruba. Rugamba Cyprien ni umwe mu Banyarwanda bishwe ku ikubitiro mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Nyakwigendera yari umusizi, umwanditsi w'ibitabo, umushakashatsi ndetse akaba n'umuririmbyi. Yamenyekanye cyane mu itorero ryitwa Amasimbi n'Amakombe ryamufashaga mu ndirimbo yahimbaga. Yahimbye indirimbo nyinshi cyane zirimo magana n'izahimbazaga Imana. Nubwo Rugamba Cyprien yahimbye indirimbo nyinshi cyane kandi zigakundwa n'abatari bake, nta jwi rye muri izi ndirimbo ryabaga ririmo nk'uko umuhungu we Rugamba Olivier abitangaza. Yarahimbaga agatoza abaririmbyi. Abantu benshi rero bazi ko muri za ndirimbo ze twumva haba harimo ijwi rye. Oya, nta jwi rye burya ririmo rwose. Yewe si n'umuntu wari ufite ijwi ryiza nka Masamba cyangwa Kayirebwa. Umuhanzi Ngaramba François nawe yemeza yuko mu bihangano bya Rugamba nta jwi rye ribamo. Uyu nguyu ngo yari afite ijwi ritabasha kuririmba kubera uburwayi yagize. Angaha uyu muhanzi yaravuze ati: yari afite ijwi risanzwe nk'iryawe cyangwa si ryanjye cyangwa iry'undi wese. Ntiyaririmbaga, ahubwo yari umuntu ugufasha kugorora ijwi ryawe rikamera neza. Bariya wumva mu ndirimbo ze n'abagabo yatozaga, abagabo rwose bikwerere. Rungano ya mbere, rungano sugira, rungano mwibuke mwizize mwogeza. Ese uyu munyabigwi mu muziki w'u Rwanda yabayeho ryari? Yavukiye agana hehe? Muri make amateka ye n'ayahe? Ngo ayikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe byinshi byaranze ubuzima bwa Rugamba Cyprien, umwe mu banyabigwi amateka y'u Rwanda atazigera yibagirwa. Uri kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Rugamba Cyprien yavutse mu mwaka w'1935, avukira mu gace k'icyari Karama mu cyahoze ari komini ya Karama angani muri Gikongoro ya kera. Icyo gihe yavukiye ahitwa Muyange, ni mu birometero 12 uvuye mu mujyi wa Nyamagabe. Rugamba yari umwana wa kane mu muryango w'abana bose bavukanaga. Akivuka yahawe izina rya sirikare kuko izina Rugamba yaje kurifata nyuma. Rugamba Olivier, umuhungu w'imfura wa Rugamba Cyprien, ubu ngubu ufite imyaka 53 y'amavuko, angaha arasobanura iby'izina rya se. Buriya Rugamba ni izina yihitiyemo kubera ko kera yavutse yitwa sirikare, ariko aza kuryanga yihitiramo kwitwa Rugamba. Urebye biragoye kumenya impamvu yabyanze, gusa nk'uko nagiye mbyumva mu muryango n'ababanye nawe bavugaga ko yabitewe n'uko yumvaga Rugamba ari ryo rimubereye, cyane cyane ko yabonaga ubuzima agiye gucamo nabwo bwari Rugamba muzindi. Rugamba Cyprien wanataramaga mu bitaramo n'inyerazi bwami ku ngoma y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, yarafite n'irindi zina yari yarahawe aho ngaho muri ibyo bitaramo rya Rwamo rw'impundu. Rugamba wavukaga mu muryango utarakozwaga ibyo gusenga, yabyirutse ari umuhungu ukunda Imana cyane bitandukanye cyane n'iby'abantu b'iwabo. Yize amashuri abanza muri paruwasi ya Cyanika, ubu ngubu ni mu karere ka Nyamagabe. Kubera yuko amashuri abanza yari mu kigero cy'ubwenge kirenze icy'abanyeshuri biganaga, byabaye ngombwa yuko bamusimbutse imyaka 2. Arangije amashuri abanza, yakomereje ayisumbuye mu iseminari ntoya y'i Kabgayi izwi ku izina rya Selewo. Yarafite icyifuzo cyo kuzaba padiri, aho yavuye i Kabgayi akomereza muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Ese ubuhakanyi bwavuzwe kuri Rugamba Cyprien ndetse no kongera kwigarurira Imana byagenze bite? Byatewe n'iki? Byatangiye kubera iki? Ubwo ari mu iseminari nkuru ya Nyakibanda, aho yategurirwaga kuzaba umupadiri, yaje kwiyomora ku myemerere y'Imana, maze icyo gihe ahinduka umuhakanyi. Impamvu zitandukanye zavuzwe ku kwiyomora kw'Imana kuri Rugamba Cyprien ni impamvu zigera kuri ebyiri. Impamvu ya mbere yaba yaramuteye gutera umugongo Kiliziya Gatolika, ngo n'ibiba ry'urwango yabonaga mu bari barihaye Imana mu gihe cye ndetse n'abantu yamenye mbere yaho. Urugero rutangwa ahangaha ni inyigisho za Musenyeri André Perodin, wari umushumba wa diyosezi ya Kabgayi hagati y'umwaka w'1959 ndetse n'1989. Inyigisho z'uwo musenyeri wari ufite inkomoko mu Busuwisi ngo ziri mu byateye Rugamba gutakariza icyizere umwuga wo kwiyegurira Imana, ahita afata icyemezo cyo kubihagarika kubera yuko yabonagamo kubiba umurage w'amacakubiri mu Banyarwanda.
Ikindi cyamuteye kwiyomora ku mana ngo nuko yari yaracengewe n'agace k'isomo rya filozofiya kavugaga ku ihame ry'ukubaho kw'ibintu hatabayeho kuremwa. Iri hame rikaba ryarazanywe n'umuhanga w'umufaransa mu by'imitekerereze ya muntu. Ikingiki kikaba aricyo kintu cya kabiri gikekwa cyateye Rugamba Cyprien kuba yaribeshye ku mana maze agatekereza yuko itabaho agahita atangira kwiyomoraho. Yafashe icyemezo agahagarika kuba padiri abura imyaka ibiri yonyine ngo ahitabwe rino sakramentu. Ibi ngibi nabyo bikaba byaratangajwe n'umuhungu we Rugamba Olivier. Papa ntiyashoboraga gukora ikintu gice. Icyo gihe yahindutse umuhakanyi karundura ku buryo yashoboraga no kukubana n'umusaraba akawuvunamo kabiri. Afashijwe n'abakoloni b'Ababiligi, Rugamba yakomereje kaminuza ye mu gihugu cy'u Burundi i Bujumbura mu ishami ry'amateka. Ayasoje yakomereje icyiciro cya gatatu muri kaminuza mu Bubiligi muri kaminuza yitwa Louve. Icyo gihe akaba yarigaga ariko anabivanga n'ibikorwa by'ubusizi ndetse n'ubuhanzi. Ari mu gihugu cy'u Bubiligi yahimbye indirimbo nyinshi cyane ndetse nandika ibitabo byinshi byahurizaga ku gukebura umuryango nyarwanda. Yabonaga yuko utangiye kuyoba, akaba yarabonaga neza yuko batangiye kwivanga mu bikorwa by'ivanguramoko ndetse n'ubwicanyi. Mu kanya gatoya reka tuzi turebere hamwe byinshi bitandukanye byaranze ubuzima bwite bwa Rugamba Cyprien. Rugamba Cyprien yakunze umukobwa ndetse anamuhimbira ibisigo. Yaje gukunda umukobwa witwa Mukangiro Saverina. Uyu nguyu yari yarahimbiye ibisigo byinshi cyane ndetse amuhimbira imitoma myinshi amurata imico ndetse n'uburanga. Mu bisigo bitandukanye yahimbiye uno mukobwa harimo nk'ibyitwaga Musa n'Inyange ndetse n'izindi ndirimbo nyinshi z'ibihozo. Politiki y'ivanguramoko yo mwaka w'1963 yahikuye Rugamba maze mwambura umukunzi we wishwe kuri Noheli yo muri uwo mwaka azira ko yari umututsi. Icyo gihe ahita ajugunywa mu mugezi wa Mwogo. Rugamba wari ubanye neza cyane n'umuryango wa Mukangiro Saverina, yagarutse mu Rwanda maze ahitamo kuzashaka n'undi muri uwo muryango. Mu mwaka w'1965 yaje kwishumbusha undi witwaga Mukansanga Daforoza wari mubyara wa Mukangiro Saverina. Ubwo yagarukaga mu Rwanda yanakoze imirimo itandukanye. Yakoze muri Minisiteri y'Uburezi avuye abaperefe wa Kibuye umwaka umwe ndetse anayobora ishuri nderabarezi rya EPN. Ajya gushakana na Daforoza ni muri cya gihe Rugamba n'undi yari yarazinutswe Imana atifuza no kongera kwiyumva mu matwi ye ndetse kandi atanashaka kumva na gatoya mu byerekeranye n'imigenzo ya Kiliziya ndetse n'ibindi byose biganisha ku Mana. Ubwo batangiraga kubana ngo yari yarajujubije umugore we amuhoza ku nkeke kandi amubwira nabi. Nyuma ariko byaje guhinduka, Rugamba agarukira Imana ndetse yiyemeza na gato kutazongera kubabaza umugore we. Francis Avingarambe wabanye n'umuryango wa Rugamba Cyprien kuva mu mwaka w'1989 kugeza mu 1994 amufata nk'umubyeyi we kugara uwo mutagatifu ndetse akanamufata nk'umuvandimwe kubera ko babanye muri Communauté d'Or Emmanuel, Communauté yasabaga abantu kubaho kivandimwe. Avuga yuko kugarukira Imana kwa Rugamba byabaye igitangaza gikomeye cyane. Ubwo yagarukiraga Imana yabitewe n'ijwi yumvise ubwo yarimo ava mu gihugu cy'u Bubiligi aho yaravuye kwivuza uburwayi bwo kutumva ndetse no kubura ubushake bwo kurya. Iryo jwi ngo akaba yararyumvise ari mu ndege maze rimusaba guhinduka no kuba umuntu mwiza akareka gukomeza gukora ibikorwa bibi. Amaze kwiyemeza guhinduka nibwo yatangiye gukora indirimbo zihimbaza Imana. Nk'uko umuhungu we Rugamba Olivier abitangaza ngo indirimbo Umurage w'Intore niyo ndirimbo ya mbere yakoze ivugamo ijambo ijuru, ijambo ubundi atari yarigeze yemerana mba yahakanaga yivuye inyuma. Ni indirimbo yahimbye asa n'usezera aho yagiraga ati: Amaze kugarukira Imana, Rugamba Cyprien ngo yiyeguriye wese ndetse ayikunda by'akataraboneka. Anick Besco, umufaransa wakoranaga na Rugamba muri Communauté d'Or Emmanuel, nawe avuga ko ubwo Rugamba yaramaze guhinduka yatangiye gukunda Imana na Yezu kurusha n'abantu bihaye Imana. Avuga yuko kuva yavuka atigeze abona abantu bakundana nka Rugamba ndetse na Daforoza. Jalik Mowe, undi mubirigi wakoranye na Rugamba ari inshuti ye hafi cyane, avuga yuko Rugamba ubwo yaravuye kwivuza mu Bubiligi yamubwiye yuko yicuza igihe cyose yataye abangamira umugore we ndetse kandi amutwara nabi cyane.
nyuma ya byose, nyuma y'indirimbo nyinshi cyane zitandukanye yari yarakoze, nyuma yo kubanira abantu neza ndetse n'ibindi bigwi byose uyu mugabo yari yarakoze, Rugamba Cyprien yaje kwicwa ari kumwe n'umugore we ndetse n'abana be batandatu. Rugamba Olivier avuga ko byari bigoranye ko Rugamba yarokoka kubera ko yari yashyizwe ku rutonde rw'abantu bagombaga kwicwa mbere y'abandi. Rugamba Cyprien yaratuye ku Kimihurura hafi y'ikigo cy'amashuri cya Ifaki ndetse hari n'ikigo cya gisirikare cyabagamo abasirikare banindaga Habyarimana. Yaranaturanye kandi na Theoneste Bagosora, umwe mu bateguye kandi bakanashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ku itariki 7 Mata mwaka 1994 nibwo yishwe hashize iminota 30 amagaye kuri telefone abana bi Rugamba Olivier ndetse na Rugamba Dorsi nibo batari baraye muri urwo rugo bari baragiye kurwaza nyirasenge wari urwariye i Butari. Bibuka ijambo yababwiye abasaba kuzaba abagabo kubera yuko yarabizi neza yuko byanze bikunze ari buze kwitaba Imana. Ubwo bazaga kubica yari yarayasengana n'umuryango we ngo ndetse iryo joro ni nabwo yari yasohoye indirimbo yitwa Nzataha Yeruzalemu nshya. Ababishe ngo barabanje bakwita ibuno by'imbunda, nyuma babarasa amasasu y'urufaya. Umwana we warokokeye ahangaha ariwe witwa Sildar Rugamba niwe watanze ubuhamya bw'ukuntu ababyeyi be bishwe. Yarashwe isasu maze bagira ngo yapfuye ariko aza kuva mu mirambo arangije aragenda abwira abakuru uko ababyeyi be babishe aza no guhunga abasanga ibijumbura. Nyuma y'urupfu rwa Rugamba Cyprien, nyuma y'amateka ndetse n'indirimbo n'ibindi byose yagiye akora, hatangijwe igikorwa cyo kwifuza yuko yashyirwa mu bahire. Igikorwa cyo kumusabira gushyirwa mu bahire na Kiliziya Gatulika cyatangijwe mu mwaka 2014 gitangizwa n'abahuzi bakorana muri Communauté de l'Emmanuel. Rugamba Cyprien yibukwa nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo n'umuco nyarwanda muri rusange kuko yagize uruhare rukomeye mu gusigasira amateka y'uwo muco mu nzu ndangamurage yari iri Butari. Yaranzwe kandi n'ibikorwa bitandukanye birimo gufasha abatishoboye, kwamamaza ubutumwa bwiza bwigisha abanyarwanda gukundana ndetse no gukunda Imana. Yari umugabo w'inyangamugayo ndetse kandi ngo akaba yarabitozaga abandi yabinyuze mu bihangano bye ndetse no mu buzima bwe bwa buri munsi. Yari umuntu ushishoza ndetse kandi akagira ubumwe muri rusange. Rugamba Cyprien nubwo yitabye Imana gusa ariko indirimbo ze zitandukanye yasigiye abanyarwanda ni kimwe mu bintu bazakomeza gukoresha bamwibuka kandi bamuzirikana. Agora bishaka gutamba mirurwo rukundo murare maso hatagira umwanzu. Ngiyo incamake yaranze ubuzima bwa Rugamba Cyprien. Reka dutekereze yuko nibajyaga bibaza byinshi kuri we, wibaza byinshi ku ndirimbo ze ndetse n'ibihangano byose yasize, muri aka kanya ubashije kubisobanukirwa. Uri kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD
ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.